Itsaona navuga kari ni by'agaciro cyane. Ni inzozi ziba zibaye impamo umukinnyi wari wese w'umunyarwanda umunyagihugu aba yifuza gupresenting igihugu cye. So bimbayeho kandi abishimira cyane no gukomeza gukora kugira ngo ahantu mahore simave nibibe rimwe gusa ariko bijya bihoraho. Nahamagawe na team manager wa ikipe yanjye ambwira ko Emery yamuhamagaye ko ngomba kujoininga abandi se n'iby'agaciro yego hari aba byatinze ariko nabyishimiye igihe cyose byaziye. Ni comments na comments gaza abandi nka seka gusa nyine ko hari abantu bavuga se ngo Mitima ntabwo ari umunyarwanda n'umunyamahanga navuga kamo njewe nakuriye hano n'ubwenda nagize amahirwe yo kwigaho hanze ariko nakuriye hano n'umunyarwanda. So nasekaga akavuga ngo Mitima ni umugande n'umukongomani iki navuga nka posting avuga ati nsabaza ababyeyi nanjye numve ni blague gusa ariko igihe cyose byazira njye mba ndi tayari kuri presenting igihugu cyanjye ni igihugu cyanjye cyambyaye. So umwanya ari wose yaba ku munota wa nyuma cyangwa ntahamagara ubwa mbere cyangwa bwa nyuma n'ibyishimo gusa kuza hano. So ni ugushyira imbaraga zanjye nitegeye kwitanga kwanjye nk'uko bisanzwe ngomba kwitanga igihe cyose nzahabwa amahirwe yo kujya mu kibuga nabanzamo support yanjye yari yaba kuri njyewe cyangwa kuri bagenzi banjye nzitanga uko bishoboye kugira ngo tubone amanota.